Mwebwe muri abatindi, babandi b'abatindi. Mva haraburaho gato ngo mujye murara mu gice cy'ingurube. Ariko rero reka nkubwire, reka batwita abatindi, urundi ruhande ntibabeshye. N'ubu mwanga kumfasha ngo dukore twikure mu bukene. Yego, umeze neza ariko. Amakuru y'iminsi se? Ese yumari babarira unyoherereza imari vuba vuba, narangije kukwishyura nta kibazo dufitanye, kuki utari kunyoherereza imari koko? Kandi uzohereze bya bindi bya mbere. Yego. Okay. Buretse gatoya mbanze mvugane n'umuhungu wanjye. Ndabona aje, reka mbanze mvugane nawe. Sawa sawa, ubwo ngubwo turongera. Okay. Kenny, mwiriwe neza? Mwiriwe mama. Mwiriwe mukobwa. Amakuru? Mumeze mute? Wari wagiye he Kenny? Nagiye. Umunsi nafite gahunda nyine yo kuza kukwereka sheri wanjye. Ngo sheri? Sheri wanjye mama. Ariko uyu muhungu wanjye azankoraho koko. Ese mama? Karame. Ko mbona wishimye cyane, biragushimishije ko nje kukwereka umukunzi wanjye. Yewe mwana mubi koko asetsa nyine. Uyu se ni sheri nyabaki muhungu? Nese mama, sheri wanjye abona mwaye. Koko mwana yanjye, ibi bintu ntabwo bishoboka, ntibyavamo. Urakomeje se? Reka ndakomeje kandi ndisebye. Njye nari mbonye usetse ngira wenda urishimye, bati umuhungu wanjye nyine amaze gukura naho. Wakura se ukazana uyu? Mfite umukobwa naguteganyirije, nawe urabizi neza ko ari ugomba kuzarongora ukamugira umugore akaba umukazana wanjye. Mama reka rwose uriya mukobwa Kevine sinamwemera. Njye nakubwiye kenshi ko ntanamushaka. Reka nkubwire, uriya niwe ugomba kuba umukazana wanjye. Wabyanga wabyemera ntuntegeka. Yego. Nese nzabana n'umuntu nakunda. Urukundo ni iki? Urukundo ni iki? Urukundo ni amafaranga. Uriya mukobwa we bafite amafaranga, bafite amafamu, bafite amasambu, bafite amamodoka. Umutungo w'iwabo uriya mukobwa ugomba kuzugahura n'umutungo wanjye. Naho si uyu mukobwa wo mu batindi mbona utagira n'inzara. Mama utanyubahuka. Umva. Iwanyu no. Ceceka. Amafaranga atanga ibyishimo. Kenny, ceceka genda mama wawe ntumvuguruza ku cyemezo nafashe. Wanyumvise neza? Uyu mukobwa iwabo ntibari mu cyiciro cya mbere ngo mbimenye. Ese undi mukobwa iwanyu muba mu cyiciro cya kangahe? Ibyo se birakureba? Birandeba. Ntabwo bikureba. Ahubwo sinzongeye kukubonana n'umuhungu wanjye. Yego? Kuko iwanyu n'icyiciro cya mbere ntimwabasha kugitanga. No mubo leta yakwishyura ntimubamo. Mwebwe muri abatindi, babandi b'abatindi. Mva haraburaho gato ngo mujye murara mu gice cy'ingurube. Uri inshinzi. Ngaho umva uwo mukazana utinyuka kwita nyirabukwishinzi. Warengereye rwose, warengereye, wamubwiye amagambo asesereza ngo nimba ari umukene ibyo ni ngombwa ngo ubyongereho n'ibiki n'ibyo ntazi. Ariko Kenny, reka ukuri kuraryana, ukuri kuraryana. Ndi kumubwira ukuri, ariko ukuri kukakurya. Wamutindikazi we. Ndakwiyamye wacize w'umugore. Uri umutindikazi w'umuhanyura, umutindi nka nyoko na so. Winukira ababyeyi basi. Ni wowe urimo uranyigishiriza umwana. Ubwo urabaje kunyibambariza ku mwana. Kenny, mama, reka uyu mutindi. Ntago nagukundira mama. Ntago wa mukobwa. Niba ushaka amahoro sinzongere kukubona mu rugo rwanjye, sinzongere kukubonana n'umwana wanjye. Icyo ukimenye, umwana wanjye azarongora Kevine, azarongora Kevine. Umva, isuka n'agatebo ku iperu mugende. Umva disi we, sinzongere kukubonana n'umwana wanjye kuko azarongora Kevine wo kwa Makuza. Nta soni. Ariko mama, abana b'ubu ntibajya bumva. Atinyuka nzanire kariya gakobwa ko mu batindi koko, barara mu gice cy'ingunguru, bishimisha urujyo, umutindikazi utagira n'inzara. Ariko mana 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 yanjye, nuko nakubyaye, iyo mba ntarakubyaye naguca mu muryango. Nawe hari ubwiye mama nabi. Ese ko yari arimo kuntuka, njyewe ntanarakaye sheri. Kwita mama inshinzi koko? Nawe yari ari kuntuka, ndekurana nigendere kwanza. Urebye ukuntu ariko yari ari kuntuka. None se nimba yarakubara ni umubyeyi? Mbabarira, ibyo birakureba ndanitaye. None se usaba ivumbura mwese no kugenda? Sheri umva ariko tubiganire. We ntabyo, nta kintu ndi kuganiraho nawe, ndigendeye. Koko se urakomeje? Sheri nyumva ariko. Ntakundi nyine mama ndaza kumuganiriza numve nyine buriya wasanga ibintu ndi bubikemure bigacamo. Mwiriwe mwana wanjye. Yewe ndaho ndi gutoranya umuceri ngo turebe ko twarya. Mbese nta nubwo ujya ubona ko umuntu aje yarakaye kuba wibereye mu muceri. Warakajwe n'iki se kibondo cyawe? Uzi ibintu bimbayeho, arigenda n'ababaye, uzi ukuntu badututse. Bande? Mama wa sheri wanjye. Ubwo azaba ari nyoko bukwe. Atutukiye iki se kandi? Ubwo turabatindi, turabasharanutse. Aranutse. Harya wambwiye ko atagushaka? Ngo ntabwo ankunda, ngo nagashakana n'umuhungu we, ngo turabatwango, turabatindi, turabahanya, ngo nta n'ahantu dufashwe. Ariko rero reka nkubwire, reka batwita abatindi, urundi ruhande ntibabeshye. Nk'ubu mwanga kumfasha ngo dukore twikure mu bukene. Reba nko muri kiriya kibaya cya gishanga kiriya nari nahinzemo intoryi. Hagiye kuzana iby'ibishanga kubera akaboko kamwe zirinda zimpfana, kubera kuza mbagara n'ibishyimbo, mbagara amasaka, zirampfana. Ziriya ntoryi zari kudukurayo none ziranyanya nahinze ku gahinga, buriya ntihari kubura nk'ibihumbi nka 500 bivamo. Byose mwanga kumfasha, ziragenda ziratikira. None se uriya muhungu nzamureke ngo nuko? Erega namwe mubigiramo uruhare, ntabwo mujya mumfasha ni ukuri. Ndamukunda none se. Uramukunda ariko nta n'icyo uzanamumarira. Uzi ko yaranankubitiye ku muhanda ariko. Ariko undi mwakisubiyeho tugafatanya, ko mubona n'abaruhanyiswa yapfuye akabantana. Ibyo bintu byo kuvuga ngo gufashanya mawe ujye umbabarira. Ako papa wanyu yajyaga he koko? Bageze aho batwita abahanya kubera mwe. Njye ntako ntagira rwose, ntako ntagira. Tangiye kuzana ibya papa wamusanga ahubwo umva ikindi. Noneho ubwo mbwiririzima ako nanjye ubu ndakaje kuba bari kunyita umuhanya. Nagaruka ukurakaza, reka nkubwire mama rero, njye ntabwo nshaka kuba muri urugo rwawe. Kize ngo iki? Ntabwo nshaka kuba muri. Ese mwana ushaka gukora byandi byo kwishyingura, ukishyingura n'uwo muhungu nta n'ubukwe nta rugori nambaye koko? Upfa mama, ntakusura muhungu ukuntu ari abakire. Ni abakire, ntabwo yakwemera yuko tupfa kwishingira. Reka reka yarambwiye ngo tuzakora ubukwe, aza nsabe agira utaho kumva. Nibyo wambwiraga se ko mugiye gukora ubukwe mwambara urugori? Oya ntaby'ubukwe ntabwo biraka akanya ariko nawe. None se ibindi umbwiye ni ibiki ushaka kujya kubaheze kandi? Nubwo wari ikigoryi ko wari ikigoryi cyanjye. Umva uzanye bya bindi by'ubugoryi. Hano ngaha mutekaga ibiryo ntanashaka, reba nko mu gihe uteka imiceri mushireho na bya bidodo bitagira utuvuta. Njye ndashaka kujya kuba kwa sister nyine, kwa Salamu. Ariko mana, ariko Gabi, ariko ma wazajya unyumva nk'umukobwa wawe mutoya wasigaranye. Ko nawe wiyizi ubushinzi n'ubushege ugira. Aho unyumvire. Ushaka kubunjyanira ku mwana ukamusenyera. Nta kintu nzongera kukubwira, nzajya ndafata imyanzuro yanjye mpita nigendera nkwihorere. Gabi, ushaka kujya gusenyera mukuru wawe, mwese muze muruhire hano. Oya ntabwo nagaruka kumusenyera pe. Ntabwo ubona ukuntu yajyaga anzanira agaceri, nubwo rimwe na rimwe akanzanira nkayoberwa wakibye, akanzanira utuvuta. Simeruka kurya utuvuta ari uko ari wowe utunzaniye. Simushize. Aka gaceri saka none yagushuye hakanzanira. None ushaka kujya kumusenyera none naba nsigaye he. Rero tujye inama mama. Uranyumva cyane unyumva nutanyumva nzagenda utabizi usange nigendera. Oya ntabwo mbishaka. Ntabwo mbishaka kujya gusenyera umwana wanjye. Uri imbambare. Uri imbambare. Nari mbonye icyo nkubwishaho inama ngo nze nkubwire. Ubu ibintu bitekerejeho gute byo gushaka gusenyera mukuru wawe ubona nawe ntabwo ari kumusenyera ko kanigendera nawe mbonye uwo mbwira. Teraga ubute pe. Aha abana bubu ego baba uzibeshye n'undi munsi ntuzangarure icyo kiganiro. Asone kanigosorera agaceri umwana wanjye yanzaniye mutarakiba ngo mujye kukanywamwo amatabi. Ariko mukecuru wuntutse ngo ndi umuhanya. Ubu Imana yambabariye ikantera iteka koko nkava kuri iryo zina. Ariko se aba bana bo yampaye yaba yabampindurira. Data wo mu ijuru niweho niyambaje ngo umfashe aba bana kuko ndabona imipango bafite. Ahantu yazangeza ndabona ngiye kuzicwa n'agahinda.